Turatangiye a Netflix original series, Rock Entertainment ku bufatanye. Mbibutsa, nabazaniye na Savimbi. Nkimara kubona ko hari abana batize, ndavuga nti uyu mwana nishyuriye amashuri. Ati twinjiye mu gitabo cya Colonel Reynoke, ati tuza gusanga nanone twari tuje gufasha abantu baranga, duhura n'abigometse. Gute batinyuka? Nzakoresha abarinzi babo mbarwanye, ndetse nzahamagara umuvumo wa Betari mu kugira ngo mbashwanyaguse. Ati ariko ndi kubona umwanzi muri tano, wari umwanzi uri muri tano. Ninde uzakoresha umuvumo wa Betari ngo arwanye abo bantu? Mama we, uku dutangiye episode ya mbere bakise Betari. Mama we, jya wumva banyise umwe ku mubumbe. Rocky, hey! Dutangiye filime yacu uko tugatangiye. Bimeze bite rero? Dutangiye do, hari umusaza uriya, ari Juni, ari Juni Karidinari, Papi Puraside, bose bateranye. Mboneraho kano gafilime kugatura aba DJ bose bo mu gihugu, by'umwihariko abo mu ntara n'abakiriya banyu. Emudi, nawe ndakuruza aho karuruma. Filime z'ubwenge wajya ureba emudaho karuruma, ni umupampe mba narahashyize. Uza abapampe ngira hakuno niho dutangiriye. Anastenetado Mana yo mu nda y'isi, wumve. Karintro Turi mu buhungiro bwawe. Arjitun Kenja Emera utwakire. N'uwo bari gusenga basukana. Niyat lerji andu ke nimani uskarta. Turagira ngo rwose tugusabe utworohereze, uduhe n'amahoro. Bari gusenga, banywa ku maraso. Biriya bintu muri kubibona. Akirira ituro ryacu, Nyagasani Betari. Turasenga ngo ukomeze utuze. Bari gusenga ngo Imana yabo ikomeze ituze, itarakara. Iki kigirwamana cyo baza kukinywesha ku maraso. Buriya se kiranywe ikigirwamana? Harakarama Betari Devi ni ikigirwamana cyabo. Umwuka w'Imana yacu Betari urakarama. Atmamanavantor Mahatma Matta. Abo hanze baje gutwara imisozi yacu, ntabwo twabareka ngo baze hano baturimbure. Warabashe gutwara ino misozi yabo. Umukecuru uri hano, umukecuru hano, tangira gusa nk'ubona ibintu bishya, tangira kubona ibintu. Mukecuru, tangira gusa nk'ubona ibintu. Katurare tugatangiye, hari uwatangiye gusa nk'ubona ibonekerwa. Va guseka, va guseka, va agatwenge. Nuko dutangiye filime yacu, ni abari gusenga ikigirwamana bita Betari Devi. Mwicaza hasi. Aunty wacu agize ikibazo, ni aunty wabo nubasengesha. Tubwire, ubonye iki? Yeretswe iki? Bigenze bitumeze neza aunty? Wumve, mva amagambo arakubwiye ngo izi ni za filime zisobanuranwa ubuhanga, nta gusakuriza muri filime. Nawe ngo nsigaye ntwika, ni gute se ngo njya muri filime ngasakuza? Umukecuru, upfuke kiriya kigirwamana, upfuke ikigirwamana cyacu. Baragipfuka. Umukecuru hano bari kumwita aunty, yikubise hasi aragagara, bagira ngo arwaye. Ntimutume bafungura iyi tano, niyo magambo yababwiye umukecuru. Ati mutazatuma bafungura ino tano, niya nzira ica munsi. Iyi tano igomba kuguma ifunze, muzakomeze muyifunge. Ni hasi munsi mu misozi hasi, inzira ica mu misozi hasi. Baravuze ngo ntimuzatume hari umuntu uhafungura, hatazagira uhinjira, hazagume hafunze. Bwarakeye, ni muri ya misozi turi. Bimeze bite ye nya? Muri iyo misozi hari inyamaswa zahapfiriye, uduhene bagiye babaga twa hato na hato. Barakwereka hari umwana uri hano w'umukobwa, ni akana gato. Mbega mu yandi magambo ni umwanda 18, sibyo? Icyo ni Icyongereza mba mvuze. एक टनल बनाकर उन्होंने हमारा काम आसान कर Abongereza baradukoreye, batwubakira iyi nzira ica munsi y'umuhanda. नहीं, लेकिन ये हाईवे बनने के बाद Nitumara gufungura ino tano, 100 साल तक जिंदा रहेगा। Suriya Constructions turabakuza kuba duhagaze neza cyane rwose, ni aba enjeniyeri. छोड़ो उसे। Sanifi, ibyo bintu bireke byonyine, birasa nabi. इनको क्या हुआ? None se izi nyamaswa zabaye iki? चढ़ी है Ni ibitambo batambye को सायन kugira ngo badutabare umujinya w'amadayimoni.